amagambo mu ivanjiri ntagatifu. Kwemekira neza kuko bari babonye ibyo yari yakoreye Yeruzalemu byose n'ibitangaza ntimwemera. Umutware aramubwira ati, nyagasani, banguka, umwana wanjye atarahwera. Yesu aramusubiza ati, genda, umwana wawe ni mutaraga. Uwo muntu yemera ijambo Yesu amubwiye aragenda. Aba yagitirimuka, abagaragu be baramusanganira bamubwira ko umwana we ari muzima. Ababaza igihe yoroherewe baramusubiza bati, n'ejo ku isa ya karindwi nibwo umuriro wamuvuyemo. Se w'umwana amenya ko kuri iyo saha ariko Yesu yamubwiraga ko umwana we ari mutaraga, nuko aremera hamwe n'urugo rwe rwose. Icyo kiba ikimenyetso cya kabiri Yesu yagikoze avuye mu Yudeya agarutse mu Galileya. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ibanga ryo gusabira abarwayi ni irihe? Ibanga twaryumvise uyu muvandimwe twumvise mu ivanjiri yari duhishuriye ngo yari umutware wasanze Yesu aramwinginga. Harimo ibintu nka bitatu yakoze. Icya mbere, yagize umwanya wo kumva Yesu, wo kumumenya. Icya kabiri, yarahagurutse aramusanga aramugana. Icya gatatu, yasenze asabira umurwayi yari afite amumenyesha Yesu. Uwo murwayi yari afite nta wundi, yari umwana we. Muri icyo gihe Yesu yamaranye iminsi ibiri n'Abanyamasamariya avaho hajya mu Galileya. Yari yarigeze kwemera ubwe ko nta muhanuzi wabo, ngo Abanyagalileya baramwakira. Yesu agaruka i Kana ka Galileya, aho yahinduriye amazi divayi. I Kafarinawumu hari umutware w'ibwami wari urwaje umwana. Yumvise ko Yesu avuye mu Yudeya akaza mu Galileya, aramusanganira aramwinginga ngo azamukirize umwana. Yize umwanya wo kumva ibyo Yesu yakoze, ibyamuvugwagaho, kumumenya, hanyuma kandi agira umwanya wo kumusanganira aranamwinginga ngo amukirize umwana. Muri iki gihe rero isengesho nk'iryo umutware natwe dukwiye kuryiga. Yarameze nk'urekereje ategereje ko bavuga bati Yesu yaje, ariko nawe nubwo bwose yari umutware nitwaje inshingano nyinshi yari afite, raporo yagombaga gutanga, akazi yagombaga gukora. Ntabwo umwana yamuhariye umukozi cyangwa se umugaragu, yamuhariye umugore we ruseza kuzwe. Kenshi inshingano nk'iyi yo gusengera abana ariyo usanga abagabo bayihariye abagore, ahubwo ni ubwe wahagurutse asanganira Yesu aramwinginga amubwira ati, ntabara, umwana wanjye ararwaye. Nawe rero ushobora kuba ufite umurwayi, n'umwana wawe, n'umuvandimwe, n'umuturanyi. Ndatekereza ko uyu mutware yakaguhaye urugero. Haguruka usange Yesu umwinginge, uture umurwayi wawe. Kandi ntubikore bya nyirarureshwa, winginge. Ariko irindi banga uyu mutware yari afite ari naryo Yesu yahereyeho, ni ukwemera. Iyo dusabe rero umuvandimwe urwaye, tuba dukwiye no gushyigikirwa n'iyo ngabire y'ukwemera. Ukwemera kugatuma twizera kandi tudashidikanya ko Yesu akunda uwo murwayi
nengiye kuvuga ngo no kuturusha ubye wararwaye muvandimwe wararwaye inshuti yawe irarwaye ariko Yesu aramukunda kurusha uko mukunda yego ntabwo kuye guterera iyo ariko kugira Yesu kizere kandi ukemera ko Yesu Kristo akunda nawe n'uwo murwayi wawe ukwemera dukuye kwishingikirizaho dusenga dusabira abavandimwe bacu barwaye kugomba no kugera ku yindi ntera kudashidikanya ko Yesu Kristo afite ububasha bwo gukiza uwo murwayi wacu yo ni ntera ya kabiri ntera ya gatatu ukwemera dufite dukuye kugira dusabira umuvandimwe wacu urwaye umwana wacu urwaye umubyeyi wacu urwaye kugoma no kudufasha gutera intambwe ya gatatu ituma tudashidikanya ko Yesu Kristo ashaka no afite ubushobozi ariko arashaka no kumukiza gukiza wa murwayi wacu urwaye ntera ya kane cyagiye dusabira umuvandimwe wacu urwaye nukurekera nyagasani ubwigenge akaba ari ugenera icyiza uwo muvandimwe wacu urwaye Kristo yeza kuzwe kumurekera ubwigenge icya gatanu muri cyagiye dusabira umuvandimwe wacu urwaye kwibuka ko no mu masakramentu Yesu Kristo akiza baruwa ya Yakobo mutwa gatanu ivuga iki mwaba se mwifitemo umurwayi nimuhamagaza abakuru ba Kiliziya bamuvugiraho amasengesho bamaze kumusiga amavuta ngo isengesho ryanye n'ukwemera rizakiza uwo murwayi ngo kandi niba yarakoze ibyaha ayibabarirwe nyamara uburyo Yesu akizamo hari igihe bo butandukanye n'uko tubyumva cyangwa tubyifuza Yesu Kristo hari igihe ashobora gukiza wa murwayi kuri roho no ku mubiri ariko hari n'igihe abona icyaba cyiza kuri uwo murwayi no kuri jyewe ari ukumwiyegereza akamwakira mu ngoma ye nyuma yo kumukiza no kumubabarira ibyaha bityo rero wa murwayi nitaye uko nshoboye nkamushyikiriza ubuvuzi bukwiye kandi nshoboye nkamusabira nkamushakira uburyo yahabwa amasakaramenti niyo yava muri ubuzima niyatakira ku buryo bw'umubiri nkwiye gukomeza kugira nyagasani icyizere atari uko icyizere gishingiye kuki gishingiye kuri ibi bikurikira nkavuga nti nyagasani uyu muvandimwe wanjye urwaye ndabizi ko nawe umukunda uyu muvandimwe wanjye wari urwaye akatuvamo ndabizi ko nawe wamukundaga niba rero bimeze gutya utamukije ngo umunsubize cyangwa se ngo yongere asubirane imirimo akore imirimo yari asanzwe akora ndabizi neza ko hari icyiza gisumbye kuba wari kumukiza ku buryo bw'umubiri wamuhaye umwifuriza kandi natwe tumurwaje witeguye kudukorera icya kabiri nyagasani ndagushimira kuwemeye ko bigenda bityo kubera ko no muri ubu burwayi bwe yewe no muri urupfu bibaye ngombwa ko anapfa ndahamya ndashidikanya nyagasani Yesu ko ari ikibi wamurindiyemo kandi natwe waturinze icya gatatu nyagasani ndifuza gukoresha umubabaro w'uyu muvandimwe wanjye urwaye kugira ngo umwiyegereze kurushaho kandi nanjye mugirire icyizere kurusha icyo nsanzwe ngufitiye nyamara ariko hari igihe tutabishobora ugasanga igihe dufite umurwayi urembye Yesu Kristo tumushyize ku ruhande kwa muganga du centre de sante bya Kwanga cyangwa se no ku bindi bitaro ubwo ngubwo nta yindi nzira nta rindi banga sinirwa n'ingenga Yesu nkuko uyu mutware yabigenje y'ingenga asabira umwana we ahubwo ndahita nyoboka abapfumu abantu bamwe kugira ngo babitsinde
njya kumva ukumva aravuze ati namujyanye mu Kinyarwanda, namujyanye mu Banyarwanda bitubyumva. Ariko ukaba wanamubaza uti none se Faisal ariho abenshi bavurira se Abanyarwanda niho wamujyanye se? Si yashika seho abenshi bavurira se Abanyarwanda so wamujyanye se? Ugasanga rimwe na rimwe no gusigiriza, ariko aho kwinginga Yesu no kumugira ikizere no mu burwayi bw'abacu twirukiye kumujyana mu kubajyana mu bapfumu, kubajyana mu barangi, cyangwa se ntitunasabire n'abaganga bamwitaho, ahubwo ugasanga bakoresheje ibishoboka byose uko ubumenyi bwabo n'ububasha bwabo bungana, aho kubasabira tukabacira urubanza, tukabatuka, tukabarakarira, kandi kuri ubwo burakari bwawe nta na doze y'imiti yiyongeraho. Ubwo rongeze ku ngingo, ku rundi ruhande ngana ku musozo, no kumenya kwihangana igihe turwaye cyangwa turwaje, tukamenya ko Yesu afite ububasha kandi ashaka kudukiza. Indwara zacu rero arazizi, zaba iz'umubiri, zaba iz'amarangamutima, zaba n'izindi, ariko noneho twese muri iki gihe cy'igisibo, indwara ikomeye ashaka kudukiza ni icyaha. Tumutakambire kandi tumwegere adukize icyaha, adukize cyose n'ikindi kintu cyose cyadutandukanya n'urukundo rwe. Turusheho kumugirira icyizere no kumukomeraho, kandi tumurate nk'uko twabyumvise muri Zaburi, kuko ari we wenyine uduha kwegura umutwe, kumwizera no kumikomeraho, kumukunda no kumukundisha abandi, kumusenga no kumusingiza no kumutega amatwi, bizatuma amahoro y'Imana arenze ikitubwenge cyose asendera mu mitima n'ibitekerezo byacu muri uwo Yesu Kristo nyine.